Ubu natewe unawoka kwa nijabo mwese muri bicucu ndabazi. Afite ibintu byinshi, afite ubutunzi bwinshi, Mr. Guma. Mana nakoze iki koko Mana yanjye kugira ngo murushake rumeze gutya nakoze iki? Oh shit, ndera barayigomboye. Ndebera we Argentine nayibonye. Niko rugero wajya ubaseriye kweli. Nakwiyanye ndavuga na Argentine irawuzana urangura tsimbara none dore ndebera koko ko umuntu watawanyuma ipiratije gute kweli zibasa. Nakwiyanye ndavuga waza kugura yes cyangwa over rimwe n'igice uranga none ndebera amafaranga yose ndayakizeho cya rubite cyakutwa n'inkuba penalty yo kwiba gusa ako nabikubwiye witondiye match yagopfa gutanga win full mukupa ndebera nukuri kuri bijya akubira ibyo. Amba ukwambaye nyabaganga we cyamfatanya n'iminsi kira nacyo yandariwe amafaranga yose cyangwa se yari muri iyi nzu kintu kimbabaje niyo harambiro none ndebera ukuntu bijya bana. Amba mbesire Amba Kumara yanjye nakoze iki kugira ngo mpereze umugabo ameze kuriya koko? Kuki naje muri uru rushako koko? Nakoze iki ma? Akoresha kubaza uri ikigoryi uri igicucu iki? Icyo cyifata kikigore habura kabiri gatatu ngo gikecure kijya mwana w'uruhinja ku buryo mu cyumba ukagoroga kigoryi. Ntabwo ariko wakoraga iki se? Ntabwo nariraga. Ngaseka rero twumva. Seka gicucu. Seka neza gicucu. Agirisha mu. Nawe guseka none ntabwo. Seka gicucu uraseka cyangwa uragirisha. Kamubwire rero. Niba ari ni wanyu barakora. Sibasi vugo munwa. Tambyukiza kamere hakomina bunguri. Hakuza kwanu kabona ishyano gicucu. Vugo munwa. Wakoraga iki? Mvuga usubiza kandi neza. Narimo gusenga. Muki? Narimo gusenga. Urakinisha Imana ubucucu bwawe. Ubu kuko umumora iki? Gicucu. Wakudia ngoma ya gusa ukuri igicucu. Wewe! Tuka kimwa. Si. Gicucu. Shaka kuzamungurira gicucu. Shona nagiye kubona mbona hano ibiro bya miliyoni z'ibishwi. Zaturutse. Si bene wanyu bari bagatsa amagera bampinga kuri. None kujya mu cyumba kiba tukaboroka. Kamubwire. Utitonze. Aho wambariye inkingi zakwambikira ibicocero. Sewe. Gicucu gusa. Kirya niho gikomanga se kandi. Ndaje ariko ubu ngubu ninjye nawe. Homereye wa mbesiro. Kumana yanjye we. Ubwo kumana yanjye. Muraho amakuru ndakubona umeze gute? Yego yego dore ka Gisele disi amakuru Gisele biteze yewe kabiri cyane wagira ngo nakamitiza tuzaba kwihere bose bimeze biti nabo barebanira bana agacuti kanye nizo karigezaga ni wajya kano kanyakira kakuze bana karibu sana biteze tugusigera sibyo turahuriranye musanzange bwo nyiza mu kanya gato ariko nigeze kubona ari wampamagaye ni naguhamagaye nkuvuga ko turi buze kugusura ntabwo twari duherukanye n'umukobwa wacu nuko ntitumuheruka haguma bimeze biteze turi amahoro turashima Imana nta kibazo rwose urabona ko n'abavandimwe nabo mbwira rero nuzana ni business nshyashya bimeze bite? Business nshyashya irimo iragenda kandi rwose uzadusure mbese nawe urebe ubu iyo business y'umuryango babishyira babisuka baraza ibintu bigitangira nyine biba bigitangira ejo mbese bagize kuki bimeze bite? Turamukabyaga umwanya baramutiyaje amutiyaje yihahane ari mugoroba si ujye mu kazi ntibiba bigusaba ari ikibazo ariko buriya bikunda kubaho cyane cyane mu masaha y'akagoroba ariko hano uzi kubwira abaturanyi tubonye itiyo yapfumutse amazi arimo arameneka n'uduce ubwo ni bya byana biba by'ikinangura byo muri karitsiye bikazitobora sheri hani ntuzi ko ba bofu basesekaye ibyo mfashe kubakira ariko ntiyabyibushye komera cyane amakuru afite amahoro arya neza sinsaba umunyu gusa yabura gutagushisha irinde kumva ubusa ubyibushye ateganyaga kuza rwose vuba nitwe tuzayatwikora tuzi gusa ntegereje ko sheri yazabona umwanya akaza bofu okay yazira bobo namwe mujye mutegura mu dusure muri iyi minsi nari namubwiye ko mfite ka konji nko muri mpera z'ukwezi muri iyi minsi nagumye kubimuganirizaho mbwira sheri rwose tugende tube famiye ambwira rwose nzagira nya yego ngura inkoko ngura igikwembe cyane ni umubyeyi ashatse azagira mu rugo rwaturi ku nkiko rwose ni urugo rwo mu bantu bya bindi ngo burya nta rugo rwo mu batindi ese ko mutishimye ikindi mbona kuba biriya bivuta bya ariya mavuta bayita ni derimojeri kandi ndavuga ngo derimojeri polisi iri kwanga umugore wawe ntuzamwica umutima turikundanira kandi urabona nkanjye ntabwo ndi abantu wenda baba bararabuje umuntu ko bamuteye inda b'ingegera oya sister turagushimira ko kudufatira mushiki wacu neza oya ni ibintu byo urasa mbata mukuru yabaye namuzanye kari akantu kahondotse ariko rero bagira ngo navuze ko batagaburaga nawe aho sisi njyewe bari kuntera ishyari oya nawe tuzagusengera ugire umugabo ugutetesha none uri kureba ibintu baba muri ariko buriya uzi ko Gisele usibye ko wenda abana bagiye kuba vuba Gisele uyu nguyu nibwo ejo bundi ubwo nazakurambagiza hamba kari akana pe ndabyibuka umva akansigira imirimo yose ibyombo nk'ibiki ntabwo ngukumbuye wowe yabonye igikurankota cy'umugabo ureke kagaho ko kwa banuza ngo Antoine ninde kazagura iwanyu ndakazi yabimbwiye none kari karamenye ko ndambagiza iwanyu kambona akamera nka za mbwa z'imisega zo kwa ba Nyiramaritete arajya akazinga umunya akamara karirutse abwira ko ntinyira iki ikiganiro cya bofu ntiwabe. Yego. Mbese twe ni uko twiberaho, ni uko duhora, ni urugo rw'amahoro rutemba amata rugatemba ubuki. Ibyo turabishimye rwose. Kuko aba yarakaye. Akenshi n'abantu bandi inshuti zacu. Haguma mubara undi muvandimwe ushobora kubona muzi nawe yiganye n'uriya mukuru wanyu bamwita Viateur. Ndamureba. Byari byaranze hariya. Ako nyine kubera urugo rwacu Viateur akageza n'umugore hano akaturebera akareba ukuntu tubanye. Umugore wa Viateur agenda ahinduka, Viateur n'ibyo by'ukuri bivaho. Ubu rwose ni urugo ruzima rwisanze rwisanzuye. Ejo ni kwa anniversaire yanjye nyine twishimye. Aba namushonye. Oya hariya ho nasi ko ndi mu naramushonye. Ubu tugiye tumaze kwishima tumaze guherekeza abashyitsi. Agera cyaranshutse. Ineze ko cyaranzungu kirasa kanyoza. Reba nawe ndakize. Nga. Urukundo rusigaye ruriza. Oya ni ukuvuga ngo ukuntu mbateye ni umugemosiyo cyane kubona famille imbere yigandagaje yishimiranye ari mu muryango yishimiye usanga nyine n'abashyitsi bandi usigaye byanduye yageze hasi. Oya nkundikira ko yabagatuje ni emotionnel bidasanzwe. Banda mumenyere buriya nyine abatubonye ko abugabo bari imbere ye umuntu ashatse murumuna we arahari basaza be buriya kamurebe ndebe umuntu ashatse arahinduka wenda cyane rwose gusa ni ibintu byiza byo kwishimira cyangwa reka nzikambaze murebe nze murebe. Umpaye amenyo y'abasetsi imbere bene wanyu. Funga umunwa wihanagure simbone n'irira na rimwe. Tema ku matama yawe. Ariko ibintu bigize kugira ngo bene wanyu bambone ukundi batazi ububugi bwawe gicucu. Ngufashe neza nk'umugore wanjye ukabukava rw'amenyo. Ndakubwiye ngo ngiye gusubira kuba nganira n'abashyitsi. Nongera kumva iyo nkuru yawe ho na gatoya. Ibyo byinyo byawe byose ndabihungura hasi bimere nk'ibivungu by'umuceri. Ndagukubita ku by'amatama yawe amera nk'ifungu y'intoryi. Ndagukubita ku buryo uri bwamukabura ku karubanda. Ndagukubita kugeza ubwo umera nk'amatafari ya rukarakara yacocwe n'amahindu y'imvura. Hari igihe nzakurimbura ukamera nk'ubujumba bw'imidayi cyangwa kugosora nk'impingo z'ibishyimbo. Ntabwo nongera ariko. Dore byo kwigira umwuga wari imbwa gusa. Sirangira n'emotion. Ntabwo ameze neza. Nubwo twabigize joke. It's okay. Haguma sinababwira. Uriya agenda mumenyereye ni kuriya niko tubana. Tekereza mwari mugize ngo ikindi kibazo. Reka ngiye kwamana niba ritiginyura mu cyumba kindakipi. Bose yishimye, numiwe. Ako niko ngenda mumenyereye ariko. Ubwo nsanze arimo nterera agapasi ambwira ati kangiye avanga kwakwanye ariko niko yayitereye iyo yishimye buri gihe. Reka twe twigendere rero. Nuse no kumuse nose ko nagira ngo ndiye ko nahamagara tuzana akabyo. Oya singo ntacyo twari tunyuze aha tuvuga tuti ntiduherukanye kandi naguhamagaye mbona nturi kwitaba ariko nari nzi neza yuko kuri uyu mugoroba n'ubundi watashye ndavuga nti reka tuhanyure n'abavandimwe tuze tubasuhuze twari tuvuye muri ya business yacu. Nashobora ngiye gutumiza akabyeri ngo ntacyo rwose. Okay, nta mpamvu bakabaje ko byatwara umwanya kwaje harimo gutera agapasi. Nabundi haguma twongeye dusubire rero. Yego yego. Mwakoze cyane rwose. Gisele. Oui. Bye. Bye bye. Uzaga kunsura wa kantu. Yego nzagaruka. Nakakana nakwemereye. Sasa mwakoze cyane. Sasa umuhanda mwiza. Bene wanyu bageze ubwo bagira ingaruka mu rugo rwanjye. Wangigewe igicucu. Urabibonye? Sinacecetse. Sinakuvuga igicucu. Nakorera mwe menyo. Sinagukoze iki bundi wowe ubundi. Uramura iki? Ubu mbaye umugabo w'inganzwa. Ndavuga uvuga. Ni nk'abana bagira sakanyo zanjye gira. Batugure. Ugeze ubwo bene wanyu baza kuma amategeko iwanjye. Ntabwo nzongera Koji gusa. Urugo rwanjye bene wanyu baza mu rwame ujye mu nzu uroge igicucu. Hejuru y'amarozi y'iwanyu kikoki. Amarozi y'iwanyu. Nta bishwi byaje n'ubundi hano. Ese ibishwi bihuriye no kukuraga ubundi. Wabonye inyoni z'ibishwi ziroha mu nzu harimo izacitse mu ijisho. Ubona umugabo atamurusha ibigambo. Erega abagabo bagira ibigambo byinshi kuri abo ari abajyangira inama. Akajyangira ntabwo kwihutishije cyane. Ariko reka nkwereke. Sinzi ibyo yaguhaye umukunda kubi ariko njya ntajye nahise numva mubwira. Gake gake. Ibintu bro avuga nibyo. Sister afite ikibazo. Ntabwo yapfa kurira nta kintu kimurijije. Ntacyo bintwaye yewe. Ambana n'ukuntu dukunda ntabwo yakwemera ko dusohoka atanuduherekeje. Njye nawe mbonye ikibazo kujyana. Na za stories ziwe. Murambona iki kuko? Mirakuca. Utabusha. Utuze. Ebuka. Kongi utambikira kamere. Ko wambona. Ubu ndimo ndagutora. Igihe kirageze ngo murimbure. Nk'uko umuntu arimbura imyumbati ayikura ku kirindi cy'igiti cyayo. Agasuzuguro kawe ni ukuri ntabwo nzongera. Bene wanyu byose mukangira imbwa mukagira inzanga. Igihe kirageze ndabihaze kuko imbere yanjye urizeye. Niboneye inyoni z'ibishwi zibiroha mu nzu. Hari inyoni z'imirizo y'imigisha yose bene wacu bageze n'aho bazi iwanjye. Toka chumba! Pata zako. Kinga. Cucu gusa. Urangiza bene wanyu bagatangira amategeko bagenda banshinyika baseka. Cyose. Cucu gusa. Tukabonye ubwibone urabona ukuntu wiseka uri mukorera icyayi imbere. Ubuse na ugiye kongera uvuge ngo ni emotion hari. Amba sohoka sohoka ngwino. Vayo mwa ngwino hano. Ngwino hano ntabwo umuntu yagusigira kino kikuba. Ariko utinyuke. Wareba oya genza. Ko nakwemeraga kapo. Hani sono mfite si ujya kuvuga. Mamba kukomana nyagasaje. Uragiza n'imyenda yo kujyana ntabwo twagusigira. Zana reka mbabwire. Kandi njye ntabikekaga. Ejeni wamesiyo. Tazama amategeko iwanyu. Nakwiyemye. Tutagurukira hano ntugire ngo njye mushiki wanyu. Urabwiye ngo tumukane na mushiki wanyu. N'inyagasambu rirarema. Muze tugende. Ariko bageze mushiki wanjye hano heza. Nese nibi yana hano ufite. Sawa. Mwese twese tubumira. Oya. Biki hano nibagiwe bikinisha. Oya. Fata mushiki ukamujyana n'ingurube wakorosoma. Twihorere twigende twihorere. Reka mubwire wa kumbafu. Ugize amahirwe. Rero ubuvuta bwera za fono teri kimujyana kabazanyo. Ninyagasambu rirarema hoshi. Jesi ni ifu y'imvugwa rimwe mwabigoryi mwe. Nta mugabo muri iki gihe. Mwese niko mumeze mu gicucu. Barabeshye. Mumeze gukubita. Wewe. Kuki? Hano ni iwanjye bikinisha. Ubona utazava. Uzi ko ubona bahurira mushiki wanjye. Yarewe ibyo wafite urugo rw'undi rw'umwanteye. Out. Bagute. Yafasha. Urafata mushiki wanjye ukamukanya kuriya. Baza ntabwo dutwara. Akanyabo yawe n'aharane mu matwi we. Umva kubwiye. Inzogera sigara. Amatwi isura yagira. Genda none ko tudomo ni amatwi. Umva kubwiye. Uragera mu gihe. Ntaho njye. Uzi ko cyazanye ubwanwa cyajyanye ubwenge. Mbese. Urangambeje wo kubita mushiki wanjye. Uratinyuka. So kutunguka. Ntabwo rero ugize amahirwe ushaka hamba witonda. Ukajya ukubita ugahonda z'abaporoso. Arahashaka nazijenga urebe. Nawe urahari uzi ukuntu abantu wakabaye ishyano umwobo. Harimo ingona zikuguguna buri munsi. Reka mubwize ukuri. We utamenyera icyo. None hanga. Mushiki wanjye warayituka ukareba ugatera urwo gituka. Ubu natewe. Cucu gusa. Uraboka kandi nijabo. Mwese muri bicucu ndabazi. Kigoryi. Ko muri toka barabasyamo ibiryo by'ubwoko. Zikabyibuha. Tera ubwoba mushiki wanyu mufite nanjye nibereye iwanjye ubukana ishyano. Ikenyese yararambuye rwa. Ishyano ne waba. Ikindi gihe dore ko nyana y'imbwa ko akayisha hano. Tuzabonana abicucu. Bageze no gusuna gasiyaho. Dore tazasigira inyatsi mu nzu. Gicucu gusa. Mr.